Wavava musozo mvuye kubwiye uko byagenze aha ngaha duhagaze iyi nzu nikeza ko ari Wavava yakuriyemo nawe yagize n'ikibazo mu minsi ishize ubwo niho yabaga niho yavukiye nyirize neza abantu barabibona kugira ngo babirebe neza aho Wavava yabaga mu bihe bitandukanye hari ibyo Wavava yavuze cyangwa se mama Wavava yavuze ko Wavava apfuye yari yatangiye umushinga wo kumuvugurira inzu yego ntekereza ko uyu mucanga aha ngaha uragaragara yari waratwarishije yakize amafaranga yiwe azi ko agiye kugira kuteraho nyine urabona igitengo ko cyayikubise igitengo cyakubise inzu ngo ndutwerekane nta kibazo ntacyo bitwaye ngo cyarayikubise aho hose iki cyose cyari cyaguye iki cyose ubwo yararaga gutunge cyari cyaguye ngiye cyacyagura urabona mwe imbere babakizemo ibitambaro kugira ngo nyine here kujya hanze bariyeranje bakora vuba vuba bavakiramo amafaranga yiwe baragikura igitengo barahasana gutya urabona haragiye gushyira agacanga ruragiye nyine atabikoze nakonde umusozi ntango yari yabaye iramanuka yagikubita ngo bagerageje kwitabaza ugenda neza n'umuganda yishyura n'amafaranga kugira ngo bubake aka kantu n'ivava ari wabikoze n'umucanga ari gukora ishimo ariko yabisana ariko bibaye ngombwa nyine kagenda hari n'amatafari ubwo ngubwo ni kugira ngo wumve agahinda ko umubyeyi wawe bafite ko kuba kandi hari ibyo yamukoreraga bya buri munsi harimo nko kumusanira inzu nk'iyi aha hari amatafari aya matafari nayo igikoni yari ari guteganya kubaka urabona n'ubundi nacyo cyarasenyutse murabona ngo iri ziko rye bacane n'amacane baze bakirebe baze barebe hano tuba twafashe umwanya kugira ngo tugere kuri tere tubereke buri kintu cyose twafashe umwanya tukaza inyamasheke nicyo twabasezeranyije kugira ngo iyo tubereka iki gikoni niho Wavava ari guteganya kubakira urabona umukecuru yashyizeho amatafari atatu niyo yagerageje kugira ngo atereke isafuriya hano yaterekaga isafuriya agateka amatafari ngaya yari ari kugerageza ubu sika ari mu mahirwe ko turi mu mpeshyi mu mvura ubu Wavava azajya atekerahe umva ni ibintu bigoye cyane nta gisubizo nabona natanga nyine murabona biragoye pe biragoye n'ubufasha bukenewe cyane ubufasha bukenewe ubwo aya matafari nayo yabumbishije urabona igikoni ko bisa kose cyari gihari yego cyakazamutse kubera ko amatafari yari ahari isakaro n'ibiki byose urumva nibyo bisigaye n'ubufasha bw'umuteka yego iki kimasa ntabwo cyica kimasa ntabwo cyica nta kibazo iki ni cyo kimasa cyabaye cyaheruka ndabizi yigeze ajya mu isoko ry'itangazamakuru barekana yagiye kugura inka ni iki kimasa yari yaguze nicyo afite nk'uko asize iki kimasa asize rwose ariko nacyo ntabwo twavuga ko kizagira icyo kimara kubera ko n'ubundi mu butabazi bwe mu bukwe bwe bwa nyuma bishobora kurangira n'ubundi ntacyo cyanakora mu nacyo bwacyo ni ukuri mbasi inkunga nyine ariko nacyo Wavava yari umuntu ufite future ufite kwiteza imbere nubwo yaje Kigali ariko ni umuntu wakoraga afite intego kugira ngo umuntu uje uvuye mu cyaro azakora yohereza inkingana gutya akayohereza mu cyaro ayisize imeze gutya rwose ntakundi akundi ni ukwihangana ariko yari afite umushinga ni icyo ubwira abantu kuri ibi bintu yari afite ibikorwa byose yari afite ariko apfuye niba ndabyita gucikiriza ariko si ugucikiriza yarapfuye nyine bitarangiye mbo birababaje cyane ni inkuru y'agahinda ibabaje kumubura twari tumukeneye yari agifite byinshi byo gukora yari afite abana yari ari kurera yari afite intumbero y'ahazaza hari na byinshi yari yemera umukecuru twajyaga tunumva ko afite ateganya kuzadukorera ubukwe tukagira ubukwe mu muryango bushimishije none nyine yarabwiye ko afite ubukwe n'umusheri yajyaga tubwira ko afite umusheri rwose azatwereka ubukwe none nabwo nyine birangiye nyine gutyo nta kundi imana iramwishubije niba yamuduhaye aya ni amatungo magufi aya ni amatungo magufi yari yaguze ndabona ni ihene eshatu ziri kugaragara indi iri hariya ku gikapu buriya ni ihene eshatu yego ni ihene eshatu abantu barazibona hariya ibaze murebe ikimasa ihene zingana gutya nta kundi ni ukwihangana reka dukomere kandi dukomeze n'umuryango ubwo abashobora kuba bafite umutima bashobora gufasha umuryango kubaka ibingibi Wavava yarasize adakoze kugira ngo umukecuru byibuze azabone n'igikoni ashobora kujya atekeramo mu gihe kigiye kuza cy'imvura kuko ntibizaba byoroshye cyane n'aka kazi wenda kagaterwa umucanga kugira ngo ugakomere imvura igiye kuzagwa ntizagire ingaruka wicaye ahangaha mu rugo kwa Wavava
aha baye ibyago iyi nkuru y'urupfu rwa vava wowe wayimenye ryari cyangwa se wayumva yakugezeho ryari uri mu bihe bihe yego ngezeho jo wundi sa nkongerejweho gato ngezeho jo wundi wayakiriye gute ndishye babaye bamwe ko yapfuye Vava wari umuzi kuva kiri umwana biragaragara ko uri umuturanyi we uri umuturanyi cyangwa uri mu muryango ari umwana wanjye uri umwana wawe yego uyu mugore yari umugore wacu ari umugore wanjye Vava mu buto bwe mu gukura kwiwe yari umwana witwara gute kugeza aho bigere ngo bungasezere ku iso yari umwana witwara neza kuko yagombaga yakoraga imirimo yose mbega yo mu rugo witwara neza ku ruhande rumwe wenda hari uburyo abasigiye abuzukuru abana babiri ubu nk'umuryango murateganya iki kugira ngo abana ubuzima bwabo bushobore kugenda neza nuko zababera nyine ariko umwe niwe tubana ngaha ariko undi ntabwo nzi aho ari ntabwo muhazi nk'umuryango papa reka tugushimire kandi kugira ngo ukomeze kwihangana nibyo wumva utazibagirwa ku buzima bwa vava ibihe mwabanye mutazibagirwa ibintu yadukoreraga kandi nk'ibiki yabakoreraga gute yadukoreraga ibyiza byose kandi none tukaba tugiye dusubiye iwandabaga kandi twabonaga twari tugiye gutera imbere hari uburyo byagiye bivugwa ko mu mibereho ye ashobora kuba ari abantu bamuhumanyije bamuroze niki wavuga kuri ibyo bintu natwe ko twumva bivugwa gutyo se nabivuga wiki nyine ko nubwo bukwe ko ntari nabutashye nubwo bukwe bwabaye ntabwo uri wabutashye papa reka tugushimire kandi tubwiye mukomeze kwihangana urateganya kujya gushyingura nta mbaraga mfite ariko umwana mfite yagiyeyo nta mbaraga ufite niyo wabona akamodoka ntabwo wakajyamo ukashobora kugenda nagenda nkase n'amatungo ari hariya ko umukecuru ari we wagiyeyo wajyanye n'abandi nyuma urakoze cyane ka ni amahoro ni amahoro turakwihanganishije kandi turakubwiye ngo komere yego uri aha ngaha mu rugo kwa vava ubusanzwe vava yari iki kuri wowe uyu munsi ni uko yari umuturanyi kuva hano kujya aho ndi nka santimetero ni hafi muri make vava yakuze umureba akiri umwana mutoya cyane vava yari umwana umeze ute muri ibyo bihe vava nyine yakuze ndeba vava ajya mu mibereho mibi akajya gukorera amafaranga ya nyakabyizi mugezeho imana iza kumuhamagara nyine imuha akazi k'ubuhanzi yego muri aka kazi k'ubuhanzi yaragiye gukoramo i Kigali ntabwo yari ari hafi yanyu ubuzima bwo mwari mubanyemo bwari bumeze bute vava ikintu cyambabaje ni uko kuri 29 z'ukwa kabiri nashyingije umuhungu kuko twabanaga cyane ndamuhamagara ni uko uzanzanira intwererano yanyoreje 10,000 ni kuri telefoni ubwo rero vava nicyo kimbabaje noneho mu gihe ageze ikibogora nyina arambwira ati vava nuramuka umugemuriye ntarya umuceri ariko kereka ari nk'ikintu ubonye kindi cyo agafaranga cy'ikintu ariko hari ukuntu nyine umuntu yitabaza umuceri nyine kuko wari ubangutse arambwira ati ntuzi rwo umujyane umushyirije ibyo atari uzamugemurire akantu keza ikibazo nagize rero ni uko yahise yigendera ntari namugeraho ariko bava yangoreye neza anyohereza 10,000 kuri telefoni mbibikuriza mu rugari ibyo kuntwera wumva ko ari umuntu wanjye nyine inkuru y'urupfu rwe wayakiriye ute inkuru ye narababaye nyine icyo niko cyambabaje burya umuntu akugira neza ntumunamwiture nawe ntabwo ari byiza byarambabaje rwose wababajwe n'uko utari wari wamwitiranye umusore ariko nta kundi wagira ni si ubwo wabiteganyaga ukabipanga ntacyo bitwaye ubwo wari wabipanze kandi wumva utuje cyane nubwo utabashije
usebye ko nyene mama yatwiraga ati mu musengere ariko avuye hano avuga ko rwaye umutwe ati mujye muheza amashengesho yego nuko ariko aho yafatiwe si impazi mama kaname kamaze kibaza wavuze ko uvavaya gutwerereye ukije wari ufite ubukwe ese ubwo ukwa gutweremo nibwo yaheruka kuzana inaha cyangwa ubwo nubu nubundi yego numaze aho yageza mu bundi ubwo ubwo bavuga ko bamurogiyemo ntabwo ari bwo bwawe reka da yego none mama wenda utuganirize wenda urabona vavaje kugirirwa amahirwe n'umugisha aza kuba umuhanzi ajya kuba muri Kigali ariko none nagira ngo mutubwire wenda nk'inkuru y'ukuntu yakuze hano uko yari ameze muri karitsiye twabonye hano na hano hari abana benshi batandukanye ariko tukajya ngo mutubwire nyine vava mu bwana umve ntabwo mu bwana bwe nyine ndabizi tunase twanasengabanaga hariye yakuze ndeba nababwiye yuko yagizeho imibereho mibi munabona uko babo hameze akajya ajya gukora amafaranga naho abereye umugore akajya gukora amafaranga bugezeho sinzi ukuntu twagiye karengera sinzi ikintu cyari cyahabaye aza gusaba indirimbo twari duhari niba ari umunsi w'abagore tubona ari kujya imbere aririmba birangiye aho abashyitsi bahagurukiye bagiye kwiyakira nabo bajya kumwakira vava kuva icyo gihe niho yatangiye kwiga ubuhanzi tugiye kumva twumva yasohoye indirimbo mukomoje ku nkuru ya nyine aho yaje kuba yakwibarukira abo bana babiri akaba umugore ese abo bana yababyaye abahana cyangwa yihesha ni umuntu babaga bahuye amuhinda araza yibana hano arayitarira hano noneho ku wa kabiri ajya gushaka amara igihe kirekire ngo asanga ni ahantu habi ngo ni ahantu ngo mu ishyamba ngo bagiraga ishitingi bakayiseseramo gutya sinzi ukuntu abantu yitwa mu Mutara noneho arahaba mu buzima bubi agezeho umwana mutayo araza aje umwana musigayo mbega akiri mutoya arazongera agaruka hano kajya ajya gukora amafaranga igihumbi angahe gutyo abaho gutyo tujye kumva twumva rero imana iramuhamagaye igiye mu kazi ukuntu tubizi kuko ni umuturanyi rwose ku makuru y'uburwayi bwiwe mu minsi yashize hari abantu bumva twavuganye na mubyara we batubwira ko nawe yari atangiye gushidikanya ko yumvaga nawe ntabwo yabyemeraga ko arwaye ese mwebwe hano muri karitsiye yanyu inkuru y'uburwayi bwe yari imeze ite mwarabyumvaga mukamenya ko arwaye ku buryo byibuza kandi nabo babashije kujya ku muganga cyangwa nabo babifataga nk'aho ari ubundi ko navuga oya yari arwaye kuko mama we yambwiye yuko ngo yarwaye yafashwe ari i Kigali noneho ngo agiye mu bitaro by'i Kigali ngo bamuce amafaranga menshi bamuce amafaranga menshi aravuga ati reka da nigendeye ikibogora hafi y'iwacu ubwo rero umuntu wavuyiriye akamara iminsi ikibogora rukumva ko yari arwaye Okay. None nago biri bumuze kukubaza mama kuri mama we umubyeyi wiwe urumva ko yabanaga na vava ndetse n'abana biwe uretse ko vava babaga ari i Kigali akenshi ubu ngubu agiye gusigara kandi bivuga ko uwo bita vava yamufashaga cyane niwamufashaga nyine mu mibereho ya buri munsi sibyo ubwo ngubwo hari utundi tuntu wenda yakoraga inaha wenda tuvuge ako kibazo arantasaje ntekeza ko wenda atanabona n'izo mbaraga uwo mukecuru se ntacyo ni wari w'umutunzi ari n'amavuta yo kwisiga niwe wayoherezaga nta kintu yakomaho umukecuru nugaraza kubaho gute sinzi ukuntu rwose biramera uko yamaraga iminsi akamuhamagara akamuheza amafaranga turi kureba umwe mu bana be baduhaye wo bita Firdaus turi kuganira twabonye ko ari umwana nyine umeze nk'uwahuye n'ihungabana utavuga oya nuko yavutse arwara nk'abandi nk'uko barwara malariya ariko nuko twamwe tumubona sinzi ikintu cyaba cyanamuzingamishije burya ari na mukuru Okay, nta kibazo hanyuma se reka nawe nkubaze ikibazo ubuzima bwa hano bumeze bute twarebye n'ahantu kwacane mu misozi iki imibereho ya hano mwege murya gute mutunzwe n'iki nyine turahinga nk'ubu ngubu nyine ndahinga bagahinga tugashyiramo tugacanga n'inshuro ntabwo wahinga ibyacu ntabwo bitwemeze tutashyizemo n'inshuro nawe umukecuru nawe nuko n'inshuro ze nta cyicyuro
akijya kwica ngo icyure. Kiragoranye cyane. Reka tubihanganishe kuko ni ibintu bikomeye, ni inkuru navuga ko ibabaje cyane ku baturanyi, urabona ko nyine ni inkuru y'incamugongo kuko urumva ne twarababaye kubera ko ntaho amusize. Yego. Ntaho amusize niwe wari yabonagaho amakiriro. Reka dusoze rero, mwakoze, reka tubashimire. Bashime kugu mwanya wanyu mwaduhaye abatubahe ikaze cyane mwese mudukurikiye. Twizere ko mumeze neza cyane kandi abatameze neza namwe twese twihangane. Turababaye, turi mu bihe bitatworoheye cyane, ariko twavuga ngo nta kundi. Mbere y'uko tugira ikindi kintu cyose tuganira, reka banze mbwire n'umuvandimwe turi kumwe tujye kuganira, mbwire ngo komera kandi ihangane. Nakoze cyane. Yego, ahangaha turi mu rugo kwa Vavajuru cyangwa se uba wakunze kwita cyane Anijuru Valentine, cyangwa se awamamaye cyane ku izina rya Dorimbogo. Ahangaha turi mu rugo, nihavuka, niho yavukiye, niho bazi ubuzima bwe bwose, niho abantu bategerereje ko umurambo uza kugira ngo ajye gushyingurwa. Tujye kuganira n'umwe mu muryango we wa hafi n'abaturanyi benshi cyane barahari kugira ngo tuze kuganira ku buzima bwa Vava kugira ngo byose bize kugenda neza cyane. Tubaha ikaze rero mwese mubane natwe muri iki kiganiro. Ubundi busanzwe Vava gukura kwiwe kuko nkanga duhagaze ariho yavukiye, Vava yakuriye mu wihe buzima by'umwihariko? Oh, murakoze. Ariko banze twibwire nta kibazo. Amazina nitwa kuko itegetse Dan Mandela. Yego. Ndi mubyara wa Vava. Kwa mama wa Vava avindimwe na papa. Yego. Mubyara we kwa nubwo ni masenge, mama Vava ambere masenge. Ubuzima bwa Vava. Yego. Avabyirutse nk'umwana yavutse nk'umwana nk'abandi. Akurira hano mu muryango. Akora imirimo isanzwe akiri mutoya yo kuvoma, gutashya, atahiriza ababyeyi. Yakiza kugera ajya gushaka ubuzima bwo gukora imirimo mu rugo, kubera ko murabona namwe iwe iwabo ukuntu hameze, ntabwo ari urugo rwifashije. Yego, biragaragara. Ubwo nibwo yakoze imirimo iyo mu rugo, igihe kiragera abona yunguka n'umwana, aramuzana mu rugo, arakomeza n'ubundi aza mu rugo arabyara. Akajya aca inshuro ari mu rugo akira inshuro uwo mwana wiwe nyine. Birakomeza, igihe kiragera nanone yongera kubyara undi mwana. Wakomeza guca inshuro n'ubundi atunga abo bana, aza kugirirwa ubuntu, aza kujya i Kigali. Ageze i Kigali twamubonye ku masocial media. Yego. Tubona azamuriwe, ahinduriwe wenda amateka niko nabyita. Maze guhindurirwa amateka nibwo yatangiye kwita kuri ba bana. Ariko nabwo ikigaragara cyo ntago bibaye igihe kirekire, kuko yamuduhaye yamwishubije. Igihe kiwe kibaye gitoya, ibyo yari kuzakora byari byinshi, nubwo umuntu agiye bavuga ngo imirimo ye warayirangije, ariko ibyagaragara byo yari afite byinshi yakagombye gufasha umuryango. Kuko nko mu minsi ishize twagize ikibazo bw'imvura yagwaga nyinshi mu kwa kane. Igitengu kigwira inzu hano inyuma. Kimaze kuyigwira kirayisenyura, igice kimwe cy'inyuma kirasenyuka. Vava yadufashije kusanura iyo nzu, akoresha umuganda bakuraho icyo gitengu, aho amatafari yari yangiritse inyuma bagerageza kuyasana, barayazamura, barahafunga. Wenda umukecuru ntabwo yarakireba, iwe ntabwo yarakijya mu nzu ngo agaragare abone hanze, kuko bisa kose yari asa nk'akinze amatafari, ariko nta gasima kariho, namwe murabibona, nta gacanga gateyeho inyuma. Aho ubwo yari yasanuye naho byari bitari kajya gacanga, ngo ibati hejuru naho ryari ryangiritse, aragerageje gushyira amabati abiri. Kigaragara cyo n'ubundi n'amabati narashaje. Inzu naho ntago isanuye n'ubundi amabati arashaje, kuko bisa kose mu minsi iri imbere bita hatagize ibishoboka ngo abone ubwunganizi, kuko bisa kose n'imvura yazajya imusanga mu nzu akavirwa n'ubundi. Kuko n'ubundi nubwo turi mu gihe cyo kumuherekeza bwa nyuma, umunsi we ubukwe bwe bwa nyuma bugiye gukorwa. Yasize ihene nazo hano zirahari. Ni ihene n'udutungo tugufiya tw'ihene. Hari n'akamasa kari hano nako yasize. Urumva ni ibyo ngibyo tugiye gukoresha, nabyo bishobora kurangira, nabyo birangiye mu kumuherekeza, nabwo
ubuzima bwo umubyeyi we nabwo bugasigara mu kaga kandi warusigaye amwitayeho umubyeyi yaramaze gutangira gususuruka yumva ko ubuzima bwe buhindutse ariko iriya muduhanye niramwishubije nuko nguko numva byose bigize bimeze murakoze ku ruhande rumwe vavaniwe warurimo aravugurura inzu mu muri famiye wenyine kubera iki impamvu nubundi ari we niwe muntu twaye dufite mu muryango ugaragara nk'ukomeye ushobora kubona amafaranga kuko namwe murareba nyine ahavukira namwe haragaragara nyiramaso yerekwa bikeye bindi akirebera biragaragara namwe nta kindi kintu cyari gihari ubwo niwe twafataga nyine nk'umucunguzi w'umuryango niwe warugaragaye nk'umucunguzi w'umuryango niyo mpamvu twa tumuhanzi hamaso cyane murakoze ku ruhande rumwe kwakira inkuru y'uburwayi bwe byinshi biravugwa bigiye bitandukanye ko yafashwe mu gihe gitoya cyane agahita nitaba imana inkuru y'uburwayi bwe wayimenye gute ku ruhande rwawe ngewe inkuru ukuntu nayibubonye y'uburwayi kuko nabwiye ko ndi mubyara wiwe kumenya inkuru yiwe nagiye kuri social media mbanza kubona ngo vava yarwaye ngo vava yarembye ngo ari ikibogora ntabwo nabashije kuba connected no mu muryango wabo ngo tubone mbimenye neza ijana ku ijana ariko nabibonaga kuri social media ngo ararwaye nkajya mvuga ati wenda se ni ukubeshya nagarwaye naje kubimenya neza ubwo bampumagaho mu rugo ati vava nyamara ameze nabi umubyeyi we niwe wagiye kumurwaza bishobotse mwari bakuntu mwamweranje ari mu bitaro ikibogora bo kugerayo ntago byabaye ngombwa kugerayo nanjye ntago byambangukiye kwita ngerayo ariko byaje kugera gati barambwira ngo vava noneho yaje mu rugo hashize iminsi ingahe nabwo barambwira ngo vava yakuwe mu mubiri ari mu bitaro wakiri inkuru y'urupfu rwe wayakiriye byarambabaje kugeraho wari uri mu biki ninde wakumenyesheje ayo makuru bona ndi mu mirimo isanzwe mu rugo ariko nahise ngwa mu kantu nyine bona ari nk'ijuru ringwiriye kuko naherukanaga na vava mu kwezi kwa kangahe ndibwira yaje mu bukwe ndibwira ari mu kwa gatatu mu kwa kari gutyo nibwo ari yaje hano mu bukwe bw'abaturanyi nibwo rero yaje nibwo naherukanaga nawe hari ikintu komojeho cy'ubukwe hari byinshi cyane byavuzwe kuri social media ubwo bukwe nawe wari wabwitabiriye oya ubwo bukwe ubwo yari yajemo n'ubwa mbere bwo mu kwa gatatu urumva ubwo bavuga bashobora kuba yabayagiriyemo ikibazo ntagari ubwo ngo nayo ariko nubwina nubwina kuko byavuzwe ko vava yarwaye avuye inaha mu bukwe inyamasheke asubiye i Kigali nibwo yatangiye kuremba ubundi muri izi karitsiye hano ikintu kigendanye n'amarozi kivugwaho iki bimeze bite nk'aho umuntu hatuye ubizi nk'umwe mu muryango wa vava umve abantu kuba navuga ngo bararoga sinabimenya sinabifata ijana ku ijana kuko buryo uburozi nta testi bugaragaza ntago umuntu ntago napfa kuvuga ati uyu muntu n'umurozi abantu bose basa kimwe n'abandi kandi bagenda kimwe n'abandi ndumva ibyo ngibyo rwose nta ntago na nashyiraho umukono ati na hano yazize niye yazize ibyo ni ibintu tutabasha gusobanukirwa rwose wenda tutarajya ku kindi kintu wenda kijyanye n'umuryango uri wagenda gukurikirana social media hari ibyo wagenda kubona hari byagiye bivugwa n'abantu bagiye batandukanye bavuga ati ni ugushinyagurira umuryango hari uburyo wanabibonaga muri icyo gihe wakurikirana uburwayi bwa vava kuri social media biriya bintu n'icyo bivugaho nk'umwe mu muryango wa vava mbo ikintu cyose burya kibaye ku isi kigomba kudusigira isomo analize nyinshi njya nkunda kuvanga analize nyinshi analize ni ngombwa ariko analize nyinshi burya nabyo ari ikintu zangiza urabona bakoze analize cyane ubuzima bw'ingwa bari gukora pranka nagiye mbyumva bikambabaza nkavuga ati bimeye byashoboka ariko bishobora kuba atari na pranka ariko burya n'ababivuze nabo wenda nabo barimo bariga barabibona babona igikurikiye inyuma nabo barakibona nabo hari isomo bahaye mu buzima nuko ngiye nabifata yego tujye ku kintu gikomeye cyane cy'ubuhanzi buba mu muryango wanyu hari umukuru dufite ko kuba vava yarabaye umuhanzi atari ikintu kije gutyo gusa no muri famiye ndetse nawe hari uburyo ujye ubigerageza aho tubwire mbo ibintu by'ubuhanzi byo mfite impano zitandukanye kuvuga amahamba nabishobora kuririmba indirimbo zisanzwe ngerageza kuba nazikora mbo kuba iz'imana cyane cyane nizo nibanzemo kuba ufite makumyabiri n'ebyiri nanditse mu ikayi
imwe niyo nakoresheje amajwi ya audio ndayifite audio yayo izindi nazo nazijyanye ku muntu zikora zikora nabi zo fite byinyi nanone nazo zikoze indi fite ya gatatu nayo iracuriye urumva uko bisa kose ukubitira kapira nk'amasegonda 33 kundirimbo ya akapira amasegonda 33 iyo wumva uvuga ati nibasha kuko ntago turongera gusubiramo ku cyo cy'ubuhanzi mbo indirimbo ya mbere akapira amasegonda 33 udusobanura ngo bimeze gutyo akapira amasegonda 33 ndi munzirika na mwijuru ibibazo ni ntambara ni byinshi nabya byapa byayoboraga bagenzi satanari kubindura ashaka ko tuyobinzira nziriraru hije nukuri fatu kuboko sinyobe ndi munzirika na mwijuru ibibazo ni ntambara ni byinshi nabya byapa byayoboraga bagenzi satanari kubindura ashaka ko tuyobinzira yego urakoze cyane ku ruhande rwa wenda ni byiza cyane wenda ufite n'impamvu wahisemo gukora ubanze dusoza tugara ku musozo kugira ngo tube tuganira n'abandi nicyo kintu cyatumye uhitamo kuririmba izigendanye na gospel bo numva kubera ko nakuriye mu makorali ndumva muri korali ahantu hose ngeze mba muri korali numva kuvuga ubutumwa ari ibintu numva ngomba gukurikirana nabitangiye kera nabitangiye nkiga mu natangiye ibintu by'ubuhanzi niga primaire mu makanga nakoraga imifugo y'uburinganire n'ubwususenye naragerageje ni byinshi urumva n'Imana numva nifite mu musaza kugiye twashaka ko tuganira se ugiye twashaka ko tuganira tungwino tukubaze gatoya urakoze cyane yego sawa nkoze Imana Ngwino rwose tukuganirizeho ntacyo bitwaye ngwino hagarara ntacyo bazi. Tugire tono duke akanga kuza uko bakita. Akabakita mikorofone. Yese. Akabakita mikorofone afata iki afata n'iki ngiki. Umeze ute umusaza? Meze neza ariko yiyumo atakangare nk'umwana wanjye. Yego vava. Buriya uyu mubyeyi wari uri aha yari afitwe na mubyara wanjye urumutunze nyine umubyara wawe ubwo vava n'umukobwa wawe n'umukobwa wanjye ariko mwibyeyi ibibazo by'urupfu ntabyo nari nzi ubimenye ryari nk'uyu rupfu rwe bimenye guhereje ubimenyeje ubimenyeje nka sangahe yamenyeje mu masaha 8 saa 8 utuye hano hafi kwa vava hano hirya gato hirya ubwo nyimara kwimenya numva ngo nyine ba mbega ngo bamuzamuye ngo aguye ku kibuye ariko bamuzamuye ngo akiri muzima ubwo numva nyine ngo aguye ku kibuye ariko akaba yaramazini yari ari mu bukwe nahangaha ubukwe yari arimo inaha ari muzima hari umuntu muzima ukaza kugenda nyine ubwo bukwe yatashye inaha nawe wari wabutashye ubwo bukora uburimo nawe mburimo kuba bivuga ko aribwo yahumanirijwemo ko yagiye ari muzima se yagiye ari muzima ahubwo kimara kugera iriya kigali ubwo kumva ngo yafashwe uramuzi vava akiri umwana utuye ahangaha uri umusaza usheshe akanguhe biragaragara vava akiri umwana mutoyo yari umwana yari ameze ate yitwara agate yari umuntu wabaga ahangaha yiberaho mu mibereho yacu inshuro y'umwana we aza kugeraho aza kuva ahangaha abonye ko ubuzima umere nabi aza kwigendera i Kigali ageze i Kigali rero nibwo yafataga ubuzima busanzwe twumva nyine ari mu buzima bwiza nta kibazo mwajyaga mwumva nko kuri radiyo Rwanda mwaramwumvaga mwabifataga gute twumvaga tunezerewe kuko twari tubonye umuntu ugiye kudukura mu bukene nyine twaba
twavuga ati yenda azagira icyo tumarira tubonye umuntu rwose azagira icyo tumarira muri kirimbi inkuru y'urupfu rwe yaje vavo nta kimwe kwabazima nta kiriho urumva ku mutima wawe umeze ute aka kanya wihangane ko baje gutya cyangwa inkuru yego ni inkuru ngewe ndumva ngewe nta bi big irambabaje huko naye nzi ko ari umuntu ugiye kudushyira ku bintu y'ibikorwa yagura gatungwa kaduha tugakaragira tukaba twakwiteza imbere ubwo urumva ko natwe tubabaye yego musaza reka tugushimire rwose kuko kuvugisha amagambo menshi